Shalom bavandimwe ndabaramukije kandi ndabakiriye muri iki kiganiro cy'ijambo ry'Imana. Njyewe tuvugana ndi Albert Muhumure. Imana yo mu ijuru yagire neza kandi ibahereza umugisha. Ubuntu bwa Kristo n'amahoro ya Kristo abe muri mwe agwiriye kandi asaze mu mitima yanyu mwebwe n'abanyu n'imiryango yanyu. Ubushize twakoze ikiganiro cya mbere, igice cya mbere, aho twarimo tureba imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru muri Kristo Yesu nk'uko Pawulo yabyandikiye aba Efeso. Tuvuga umwihariko w'abakristu uwo ari we, dutangira kureba akamaro Kristu yatumariye twebwe abizera. Mbibutse ko twavuze ko umugisha wa mbere abakristu turusha abandi ni umugisha wo gutoranywa, aho Pawulo abivuga ko muri Kristu Yesu twatoranijwe. Ndetse umugisha wa kabiri twaje kubona, twaje gusanga umugisha wa kabiri nuko ngo twahinduwe kuba abana b'Imana tubiheshejwe na Kristu Yesu kubw'ubuntu bwe. Uwo ni umugisha uhambaye cyane. Ntabwo tukiri abantu b'Imana, ntitukiri abakozi b'Imana, ntitukiri abagaragu b'Imana. Identite yacu ubu ngubu dufite muri Kristu Yesu nuko turi abana b'Imana. Umugisha wa gatatu twaje gusanga tubonera muri Kristu Yesu ni umugisha wo gucungurwa ndetse no kubabarirwa. Twavuze ko mu isezerano rya kera ibyaha by'abantu byatwikirwaga kubera ko amaraso y'inyamaswa atari afite ubushobozi bwo kuvanaho ibyaha, ariko amaraso ya Yesu Kristu utarakoze icyaha afite imbaraga zo gushobora kuvanaho ibyaha by'abantu bigashira burundu. Uwo rero ni umugisha twihariye, ni umugisha dufite nk'umwihariko abakirijwe tukakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Twaracunguwe kandi twababariwe ibyaha n'ibicumuro byacu. Umugisha wa kane twaganiriye mu kiganiro cy'ubushize, twavuze ko ari umugisha wo kumenya Imana, wo kugira ubwenge bw'Imana ndetse n'ubumenyi bw'Imana tubiheshejwe na Kristo Yesu. Twavuze ko iyo umuntu ataramenya Imana aba akiri umwana, aba ataraca kenge, ariko muri Kristo Yesu niho honyine hantu honyine Imana igenda iduhishurira umugambi wayo, tukagenda tumenya Imana uko bwije n'uko bukeye muri Kristo Yesu. Aho niho haba ubwenge bwuzuye bw'ubumana. Uyu munsi rero muri iki kiganiro cya kabiri ndagira ngo dukomereze ku mugisha wa gatanu. Paul yandikira aba Efeso ari we mugisha w'umurage. Uwo ni umugisha wa gatanu turusha abandi batizera, turusha abantu b'abapagani cyangwa abandi batizera Imana muri Kristo Yesu. Ni umugisha w'umurage. Umwana ni ugira uburenganzira ku murage, umukozi ntagira umurage. Mu isezerano rya kera twarabivuze, twavuze ko Imana itari ifite abana, ahubwo yari ifite abakozi, yari ifite abagaragu ikoresha bakoraga mu rugo rw'Imana. Ariko muri iki gihe mu isezerano rishya, ari nacyo isezerano rishya rivuga, nuko Bibiliya itubwira ngo nzabahindura ubwoko bwanjye, ishyanga ryera, abana b'Imana, abantu Imana yaronse kugira ngo twamamaze ishimwe ryayo. Duhinduka rero abana b'Imana. Icyo gihe rero iyo dukoreye Imana, ntabwo Imana iduhemba ku munsi, iduhemba ku kwezi cyangwa ku mwaka. Ntabwo ibyo dukoze tuba dukora dukina business n'Imana, ahubwo dukora dushima Imana ibyo yadukoreye. Iki Imana rero iduha ni umurage. Paul rero arabyandika mu gice cya mbere cy'aba Efeso n'umurongo wa 11, arandika ngo kubw'uwo, ni ukuvuga ku bwa Kristo, natwe twarazwe umurage tubitoranijwe kera nk'uko Imana yabigambiriye, ikora byose nk'uko ishaka mu mutima wayo. Iyo ni Imana yagambiriye ko tubona umurage. Uwo murage rero ntubasha kuora, ntubasha kugaruka, witwa ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu. Ntituzapfa, ntituzarimbuka, kuko Kristo yazutse ariho, natwe turiho. Uwo ni umurage wacu. Ntabwo isi ishobora kuwutwambura, ntabwo abantu bashobora kuwutwambura. Umurage rero turawufite, ubwo butunzi turawufite. Niko Paul yavuze ngo dufite ubutunzi ngo mu nzabya z'imitima yacu. Uwo ni umugisha wa gatanu. Uwo ni umwihariko w'umugisha wa gatanu dufite muri Kristo Yesu. Nuko muri Kristo Yesu dufite umurage w'ubugingo, tubiheshejwe no kwizera Kristo kubw'ubuntu bwe. Uwo ni umugisha wa gatanu. Umugisha wa gatandatu Paul avuga dufite muri Kristo Yesu, kandi umugisha wo mu mwuka ni umugisha wo kumenya ijambo ry'ukuri. Ni umugisha wo kuva mu binyoma tukamenya ijambo ry'Imana ry'ukuri. Paul arabivuga mu Efeso igice cya mbere n'umurongo wa 13, aravuga ngo niwe namwe mwiringiye in the Kristo, niwe namwe mwiringiye, ni nawe natwe twiringiye ngo mumaze kumva ijambo ry'ukuri ari ryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu. Mu yandi magambo, ni umugisha wo kumenya ubutumwa bwiza.
Haleluya. Ubutumwa bwiza ni iki? Ubutumwa bwiza ni Kristo. Ubutumwa bubwiriza abantu ngo muteye imbere, mugiye mu mahanga, mubonye za visa, mubonye amafaranga, mwubatse ingo, murabyaye, murororotse, ubwo si ubutumwa bwiza. Ayo ni amakuru. Yesu wavunjijwemo inoti, Yesu wavunjijwemo ibijumba n'ibirayi, Yesu wavunjijwemo inkweto n'imyenda n'imisatsi, Yesu wavunjijwemo ibifatika bya kamere z'umubiri, uwo si Yesu ukiza ibyaha. Ubutumwa bwiza ni Kristo Yesu wapfuye ku bw'ibyaha by'abari mu isi, agacungurira Imana Data abantu, akabahereza ubugingo budapfa, bagahinduka abana b'Imana babiheshejwe no kwizera Kristo. Kuko icyaha mu isi cyazanywe n'umuntu umwe, no gukiranuka mu isi kwazanywe n'umuntu umwe, kugira ngo wizere uwo nguwo ahabwe ubugingo budapfa buhoraho. Muri twebwe rero dufite imbuto idapfa. Ubwo nibwo butumwa rero tuvuga. Pulpiti z'abana b'Imana ni Kristo gusa zikwiriye kuvuga. Amateraniro y'abana b'Imana akwiriye kuvuga Kristo nk'ubutumwa bwiza. Hirya ya Kristo, kandi ndabizi muri iki gihe abantu banze ubutumwa buvuga Kristo, buvuga imbabazi, buvuga gupfa, buvuga ubuntu, buvuga ko yabakijije ibyaha, bakeneye kubwirwa ibijyanye na kamere z'imibiri yabo n'ibyifuzo bya kamere z'imibiri yabo. Ariko ubwo si ubutumwa. Ariko Paulo aravuga ngo umugisha wa gatandatu dufite muri Kristo Yesu ngo nuko twamenye ijambo ritubatura. Kuko Bibiliya iravuga ngo ni Yesu wabivuze, aravuga ngo namwe muzamenya ukuri kandi ngo ukuri kuzababatura. Muzaba mubatutse, umwana n'ababatura, muzaba mubatutse, mubatutse mu bujiji n'ubuswa bw'ibyaha bya kamere na karande, mukamenya kuko Kristo yabiciriye uwiteka, mukabaho mu mudendezo. Uwo ni umugisha wa gatandatu, umugisha wo kumenya ijambo ry'ukuri ry'ubutumwa bwiza bwa Kristo, ubutumwa bukiza abantu imitima. Umugisha wa karindwi ni umugisha wo guhabwa umwuka wera. Haleluya, haleluya. Bakristo bavandimwe, mbamenyeshe ko hariho ibintu bibiri tutajya dushobora gutandukanya. Yesu yakoze mu gihe cye, kandi umurimo Yesu yari yaje gukora kwari ugukiza kwicwa apfiriye ibyaha by'abari mu isi, akamena amaraso, agacungura abantu. Uwo ni wo murimo Yesu yaje gukora. Yesu amaze gupfa no kuzuka rero ajya mu ijuru, yohereza umwuka kugira ngo umwuka atangire akazi ke. Umwuka yatangiye akazi ke ofisiyelema mu isi umunsi Yesu yazamutse kohereza umwuka kubigishwa. Icyo gihe rero umwuka atangira umurimo w'umwuka no kweza abana b'Imana, no kweza abageni ba Kristo, no kugenda twinjira mu kwezwa, mu guhinduka, mu kuyoborwa n'umwuka, tugenda kugira ngo uriya munsi wacu w'ubukwe uzajye kugera dufite ubwiza butangaje, dusa koko nk'abageni bagomba gushingirwa n'umukwe. Uwo ni wo murimo rero w'umwuka wera, ni ukugenda duhinduka. Umwuka wera ntiyaje kudukiza, umwuka wera yaje kugenda dufasha guhinduka dusa na Kristo. Ariko Kristo yapfiriye kugira ngo dukizwe. Ariko iyo umuntu amaze gukizwa, yinjira muri faze ya kabiri yo kugenda aba ahinduka, asa n'Imana, ari nawe murimo w'umwuka wera. Paulo rero arabivuga ngo uwo ni umugisha wundi twahawe. Twahawe umwuka wera, tuhabwa nk'ingwate, tuhabwa nk'ikimenyetso, tuhabwa nk'impeta twambitswe ko twakowe amaraso y'igiciro. Rero isi ntigira umwuka wera, abatarakizwa ntibagira umwuka wera. Paulo rero arabivuga mu Efeso igice cya mbere n'umurongo wa 13, aravuga ngo kandi mumaze kwizera. Kwizera nde? Kwizera Kristo. Niwe wabashyizeho ikimenyetso, ari cyo mwuka wera mwasezeranijwe. Ikimenyetso kuko twafashwe, twakowe, ni alliance, ni impeta ya alliance twambitswe, kandi ni umuyobozi twahawe utugenga. Niwe marene, niwe utwitaho, niwe utuyobora mu kuri kose, niwe utwigisha, uwo turamugira, akatwemeza, akatuyobora, akatwereka, akatubwira, akadusabira, akadukorera akazi, akatuje imbere. Iyo niyo cabinet, iyo niyo cabinet de consultance y'abana b'Imana. Icyo rero turagifite, kandi iyo support turayifite y'umwuka wera. Isi ntawigira. Uwo ni umugisha Paul avuga wa karindwi duhabwa w'umwihariko muri Kristo Yesu. Umugisha w'umunani Paul avuga, aravuga ngo ni umugisha wo kwizera umwami Yesu. Wenda ntibitondekanyije mu rutonde uko byakagombye kugenda bitondekanye, ariko kwizera ni ryo banze ry'abakristo. Bibiliya iravuga ngo dutumbire Kristo ngo niwe banze ryo kwizera. Kwizera ni ryo somo ry'ibanze abakristo bakwiriye kuba bazi. Kwizera Kristo niko kuduhesha ubugingo.
Kwizera Kristo niko kuduhesha agakiza. Kwizera Kristo niko kuduhesha kuja mu ijuru. Kwizera Kristo niki? Ni ukumenya Kristo, ni ukwemera Kristo, ni ukwakira Kristo, ni ukubeshwaho na Kristo. Ubuzima bwa Kristo bukaba muri wowe. Kwizera Kristo. Rimwe na cumi na gatanu niko yabivuze, aravuga ngo nicyo gituma nanjye maze kumva uburyo mwizera Umwami Yesu mugakunda abera bose mbasabira ubudacya. Urumva nawe? Kwizera rero ni umugisha Paul avuga, kuko abizera si bose. Ariko nimba waragariwe amahirwe yo kumenya Kristo, ukagarirwa amahirwe yo kumwemera, ukagirirwa amahirwe yo kumwakira, ukagirirwa amahirwe yo kuyoborwa nawe, ugahinduka umwana w'Imana. Iyo niyo maternite itubyara tugahinduka abana b'Imana. Nuko twumva ijambo rya Kristo rikaja mu matwi yacu, rikagera mu mitima, tukaryizera, ibyo bikaduhesha guhinduka abana b'Imana. Uwo ni umugisha wa munani. Umugisha wa cyenda Paul avuga muri iki gitabo cy'Abaefeso, aravuga umugisha w'urukundo. Rimwe no kuri cumi na gatanu Abaefeso, aravuga ngo nicyo gituma nanjye maze kumva uburyo mwizera Umwami Yesu mugakunda abera bose. Umugisha wo gukunda noneho bikava ku gukunda Imana, tugakunda abandi, tugakunda abandi bantu, tukita ku bandi bantu. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo ukunde umwanzi wawe, ukunde mugenzi wawe, wite mwikorerana imitwaro. Uwo ni umugisha w'umwihariko abana b'Imana tugira, kuko abapagani ntibagira ibyo. Abapagani bafasha babafasha, bakunda babakunda, ariko umwihariko wacu iyo twakiriye Yesu, iyo twagibaye abaragwa mu bwami bw'Imana, duhabwa imbaraga zituma dukunda n'abanzi, duhabwa imbaraga zituma dukunda n'abatadukunda, twita no kukiremwa muntu tumaze kumenya kuko ari abantu baremwe n'Imana. Umugisha wa cumi ni umugisha w'imbaraga. Paul avuga umugisha w'imbaraga, imbaraga duhabwa muri Kristo Yesu. Abaefeso igice cya mbere n'umurongo wa 19, Paul aravuga ngo mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero, ubwinshi bw'imbaraga z'Imana butagira akagero. Iziha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ubushake bwayo bukorera mu bizi. Izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye, ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru, imushize hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose n'imbaraga zose n'ubwami bwose n'izina ryose rivugwa muri iki gihe, ritavugwa muri iki gihe gusa, uretse muri iki gihe gusa, ahubwo no mu bihe bizaza. Izo n'imbaraga twahawe abana b'Imana, kandi yamuhaye gutwara byose bishyira munsi y'ibirenge bye, imuha itorero ngo abe umutwe waryo. Izo n'imbaraga rero twahawe. Buriya njye ntangariye abakristu batangiye gupfobya imbaraga Imana yabahaye. Nta mbaraga zo duhangara. Impamvu abantu usanga birirwa bakangana bavuga ibitagenda imbaraga, nuko batizera imbaraga ziri muri Kristo Yesu. Imbaraga zamuzuye mu bapfuye ngo zitagira akagero, ngo niziha twebwe abizeye. Imbaraga zitogira igipimo, zigipimo. Imbaraga zakuyeho rwa rutare. Imbaraga zatumye aba basirikare bari bagose yamva ya Yesu bayoberwa uko byagenze. Imbaraga zatumye ibituro bikinguka, imbaraga zatumye isi nyeganyega. Izo mbaraga zari muri Kristo Yesu ngo niwe zo yaduhaye ubwo yazamukaga. Izo ni imbaraga rero. Buriya abakutamenya ni ikintu gikomeye cyane. Nta muruzi wo gushobora, nta mupfumu wo gushobora, nta zindi mbaraga zo guhanga. Imbaraga ufite muri Kristo Yesu zirahagije, ziruzuye kugira ngo zikurwanire, zikuneshereze. Ibindi ugenda ukora ni ubupfumu, ntacyo byo kumarira. Izere Yesu, shora imbaraga zawe muri Yesu, menya Yesu, sobanukirwa Yesu, tahura Yesu. Uyu mugisha w'imbaraga turawufite. Imbaraga zidahabwa zitazanwa n'abakomeye n'amafaranga n'ibindi, ahubwo imbaraga zizanwa no kwizera Yesu, izo zirahari. Uwo ni umugisha wundi. Umugisha wa nyuma Paul yavuze ni umugisha w'itorero. Yarabivuze ngo yamuhaye itorero ngo abe umutwe waryo usumba byose. Itorero niwe mugisha Paul avuga wa nyuma dufite. Itorero nk'umubiri wa Kristo, itorero nk'ingingo za Kristo. Mbabwire ko Yesu ajya mu ijuru ntabwo yigeze asiga yubatse company za real estate zubaka amazu. Oya, Yesu ntabwo yasize yubatse za kaminuza zikomeye hano ku isi. Oya, Yesu ntabwo yigeze asiga ashizeho kampani z'amamodoka cyangwa z'indege cyangwa za tekinoloji hano ku isi, si uko atari abifite ubushobozi. Oya, ariko misiyo ye yamuzanye hano yasize kampani imwe gusa, itorero.
niyo kampani Yesu yasize hano ku isi, itorero. Niwe founder w'itorero. Uriya iyo abantu bavuga ngo niwe bafondateri b'amatorero, abantu ni bafondateri b'amadini, ariko ntabwo bari bafondateri b'itorero. In fact, itorero riba mu ibanga, nta n'uwo rimenya, nta n'uwo risobanukirwa. Iryo torero rero, Kristo niwe nyiraryo, niwe ryubatseho, ni nawe mwubatsi mukuru. N'abantu bavuga rero ngo itorero nta mbaraga rifite, ngo oya, ni ukutamenya, ni ukudasobanukirwa. Amarembo y'ikuzimu ntazarinyeganyeza, ni ryo jambo twahereye mu kiganiro cy'ubushize. Abwira Petero ngo nzubake itorero ryanjye, kandi ngo amarembo y'ikuzimu ntazarinyeganyeza. Iri torero rero rikwiriye kuba rimenyekana ko ririho, kandi rikora, kandi rifite imbaraga. Itorero ni ryo Kristo yasize. Itorero niyo agence y'Imana mu isi. Itorero niho Imana isohoreza imigambi yayo mu isi. Kandi aho ngaho itorero ryavuye ku misozi, kuko Bibiliya ijambo ry'Imana ravuga ngo igihe kiraje ndetse kirasohoye, ubwo ngo abasenga Data bamusengera mu kuri no mu mwuka, batakimusengera mu madini, batakijya mu misozi kumushakayo, ahubwo bamusengera mu kuri no mu mwuka. Kristo yabaye yaje muri twebwe, duhinduka itorero ry'Imana, duhinduka ingoro y'Imana, duhinduka inzu y'Imana, duhinduka ubuturo bw'Imana. Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera baraza batura muri twebwe. Ubu ngubu ijuru edikota y'Imana ryasengesho Yesu yavuga ngo nimusenga muzanyemuvuga ngo ubwami bwawe buze muri twebwe. Itorero rero riri muri twebwe, uri itorero rizima nimba wubatswe ku rufatiro rwa Kristo. Haleluya. Iyo niyo migisha 11 tubona mu Baefeso Pawulo yagiye avuga, agenda asobanukirwa, kandi asobanura ibintu abivuga, agerageza no kubwira bene wacu cyangwa bene wabo, ari na umwe mbwira muri iki gihe, kugira ngo musobanukirwe iyi migisha. Kristo ntabwo areberwa mu mubiri, Kristo ntabwo arebera mu byifuzo by'umubiri, Kristo ntareberwa mu mafaranga, ntareberwa mu mazu, ntareberwa mu mamodoka, ntareberwa muri sixe z'umubiri. Kristo arareberwa mu mwuka. Murebe imigisha yose Paulo yavuze, nta mugisha n'umwe wobona mu mubiri. Mbibutse ko imigisha tuvuze ari 11 tubonerwa muri Kristo Yesu. Uwa mbere Paulo yavuze ni umugisha wo gutoranywa, uwa kabiri yavuze ni umugisha wo kuhinduka abana b'Imana, uwa gatatu Paulo yavuze ni uwo gucungurwa no kubabarirwa ibyaha byacu, umugisha wa kane Paulo yavuze ni umugisha wo kugira ubwenge n'ubumenyi by'Imana, umugisha wa gatanu Paulo yavuze ni umugisha w'umurage, umugisha wa gatandatu Paulo atumenyesha hano ni umugisha w'ubutumwa bwiza, umugisha wa karindwi Paulo aha yatumenyesha hano ni umugisha wo kwakira Umwuka Wera, umugisha wa munani duhabwa kumura ukomeye ni umugisha wo kwizera Umwami Yesu, umugisha wa cyenda ni umugisha w'urukundo, umugisha wa cumi ni umugisha w'imbaraga zitagira akagera zo muri Kristo Yesu, umugisha wa cumi na rimwe ni umugisha w'itorero. Ese iyi migisha urayifite? Ufite Kristo muri wowe, waramwizeye, waramwakiriye. Nimba utaramwizera, akira Yesu. Iyo niyo migisha, murumva ntaho bihuriye n'ibyo mu mubiri. Ariko kandi iyo twakiriye Yesu, imigisha turayigira n'ibindi byose. Niyo mpamvu muri Matayo habivuga ngo mumaze mushaka ubwami bw'Imana. Mu yandi magambo, iyi niyo fondasiyo, iyi niyo base. Ibindi by'ubu buzima biza bikurikira, ibimenyetso bizakurikira abizera, niko Mariko yabivuze, aravuga ngo ibimenyetso bizakurikira abizera, ntabwo yavuze ko abizera bazakurikira ibimenyetso. Mu yandi magambo, kwizera niko kubanza, umwuka ni ubanza, umubiri ugakurikira. Nimba rero Kristo ari bien defini muri wewe muri izi domene 11, uyu mugisha wose ukaba ufite mu buryo bw'umwuka, tugira ikibazo cyo mu mubiri. Niyo waba uca mu bihe bikomeye by'umubiri no mu bugingo, umwuka wawe ari muzima, bizagenda bihinduka kuko urufatiro rwawe rwubatse neza. Ndabashimiye bavandimwe, nimba utarakizwa ndagusaba kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, kandi niba warakijijwe ndagusaba nanone kwegera Kristo Yesu kugira ngo uyu mugisha ugume ugwire muri wowe, ugwize imbaraga, ugwize amaboko. Ndabakunda mu izina rya Yesu Kristo, mbahaye indamukanyo, kandi ndifuza ko tuzakomeza kugenda dusangira ijambo ry'ukuri. Umugisha wa Kristo Yesu ubane namwe, mwebwe n'imiryango yanyu n'ibyanyu byose muri Kristo Yesu, mu mwami wacu Yesu Kristo. Ubuntu n'amahoro n'urukundo by'Imana bibane namwe mwese mu izina rya Yesu. Ndabaramukije. Amen. Bye bye.